Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Mukomeze kugirirwa neza n'Imana. Mbaye kaze mu kiganiro iri mfasha ry'umunsi. Tugeze gice cy'193 kiri mfasha ry'umunsi. Muri kumwe na Evangelista Mutabaruka Fulgence. Turasomeje abari Imana dusanga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana. Igice cya 5:6 kugeza ku 8. Haravuga ngo Yesu mwongi aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye. Aramubaza ati, "Mbese urashaka gukira?" Umurwayi aramusubiza ati, "Databuja, simfite umuntu uzugunya mu kidendezi, amazi yindurije nkiza undi antanga kumanukamo." Yesu amubwira ati, "Byuka bikorewe urugawe ugende." Muri igice cy'193 kiri mfasha ry'umunsi, nkuzanira ijambo rivuga ngo nubwo amazi yindurije ntubona kuzugunya mu kidendezi, Yesu ariyiziye. Nubwo amazi yindurije ntubona kuzugunya mu kidendezi, Yesu arize. Ikidendezi ndakigereranya n'ubutabazi wari biteze. Ikidendezi ndakigereranya naho wari ubonye amahirwe ariko akaba gucitse. Ikidendezi ndakigereranya n'ahantu wari ubonye akazi, wari ubonye uburyo. Ikidendezi ndakigereranya n'ahantu wari ubonye waba wakorera amateka yawe, ubuzima bwawe bugahinduka ukaba mu bushomeri, ariko ntibigeze ubona uwo kujugunya mu kidendezi. Ntacyo dufite, n'izo ufite ntizikwitayeho, nta bakuvuganira ufite. Muri make n'abakaye bakuvuganira babaye bakuretse uko Imana yabyemeye. Amazi yagiye yinduriza kenshi, ariko ntiwagira amahirwe iwakujugunya mu kidendezi. Nyandi magambo, aho wari witeze ubutabazi ntiwigeze ubona, ndetse byakumazemo ibyiringiro. Niyo urebye ubona ko nta bundi butabazi utegereje, ibyiringiro byarashize. Ariko uyu munsi wa none nje kukubwira ngo cyankuzaniye inkuru ivuga ngo nubwo amazi yinduriza ntubona kujugunya mu kidendezi, Yesu ariziye. Yesu yabonye agahinda kawe, Yesu yabonye umubabaro wawe, Yesu yabonye intimba ufite igushenguye umutima, Yesu yumvise amarira, yabonye amarira urarurira. Imuso wa none ariziye, aje kugucira inzira, aje kukurwanira. Ntabwo ategereje ko amazi ngo abanze yihinduriza, ahubwo aje guca inzira aho utazikekaga. Uzabona ubutabazi bw'Imana, ntuzahorurira. Iherezo ryawe ribaye ryiza. Abakubonye urira bagiye kubona useka, abakunosha ni inzara bagiye gutangara bavuge bati wa muntu niwe cyangwa siwe. Abari bazi kuzaseba dore bakubonye Imana igutabaye. Haleluya. Bari bazi kutazatabarwa dore babonye utabarwa, kandi dore biratunguranye. Imana yambwiye nkubwire ngo Yesu ariziye. Ongera ukomere kandi utuze umutima, kandi amajwi y'urucane ngiye abwire ngo umwami Imana izantabara. Komere utuze umutima, wiringiye Imana mu izina rya Yesu. Kamusengere Imana, nsengere mwene Data, reka wongera akomere agushikamizeho umutima.